amazina yanjye nyakuri banyita Uwineza Didier. Aya taraya nyakuri se na yaya. Yes, Srenge, Srenge hano ku muhanda. Banyita Shehe. Eh, the most de kire sa kweti bureka. Kwageze ibikorwa remezo ndeba nago nacaceka ariko. Nago kwega ariko. Ni nka kujyana ariko. Kabisa. Byadanje. Nakubwira intu ingume nyinshi cyane ebana byadanje. Ni nyuma y'abaturage batuye mu mudugudu wa Karuma mu murenge wa Jabana ho mu kagari ka Kabuye bishatsemo ubushobozi bakubaka amavomera abiri. Nka kimwe mu kwishakamo ibisubizo by'iterambere ngo dore ko bari bangayikishijwe n'ikibazo cy'amazi meza. Nyuma yo kubaka aya mavomero ndetse bakanayataha ku mugaragaro, kuri ubu bavuga ko bangayikishijwe n'ikibazo cy'abaza konona aya mavomero. Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu nibwo abasore basaga 11 bavuga ko bari basanzwe birwa kuri uyu mugezi. Batawe muri yombi n'abaturage nyuma yuko ngo babyutse bagasanga ibyuma byari bizitera imwe mu ivomero byamaze kwibwa. Hari umugabo yaraje kumugeza ngiye mpari ariko umwe sinzi ibyo barove gukora mu gishanga baraza baravuga ngo umugenzi aramubaza ngo se inkibi bisiboro ngo ibi byuma byiba uyu uri umugenzi uyu nguye atamubwira ngo kubyiba ni kata. Mu gitondo ndaje ngiye nje mu kazi mu gitondo kuko mbyuka nkawohira indabo babiganira byari ryari cyo gihe hari saa 7 z'amanywa kuko nari maze guharura hano tugiye gushyira inzira ya parking ndi kwatunganya ntambitse hirya ndangije ngiyewe ndambika hirya ku mugezo hirya ndahagarara bambuka mu gishanga baraza baransanga banywa amazi banywa amazi barangije uwo mugenzi ahitamo badase ibyuma no kubyiba byasaba iki ngo kubyiba ni kata ku mutima ndavuga ati kizibeshye kibure ntago muzancika. Muri iki gitondo nyimara kubyuka nje mu kazi ndaje nkubitwa n'inkuba musanze ibyo byuma byabyibwe kandi bibaye nyuma y'iminsi ibiri aribwo nawe aheruka aho ngaho ntereye amaso ruguru hano mu gishanga bari bari mubonamo uyu nguyu mubona nuriya mubona nura muhungu ari batatu ntambwira mugenzi wanjye twazanye turarana ndamubwira ngo rero we ncungiraho bagiye ngenge kureba ubuyobozi ntangenda ntambushikiriza arambwira se kwa mudugudu wajyayo ati kwa mudugudu nago najyayo naye mbashyikirije ngo muhitemo bimenya muze tubafate bari hariya nkuko yabivuze mpita mubona aho yarari niyo mpamvu nahise mbishyikiriza ubuyobozi bushinzwe bakaba bari hano. Ibyuma biri kuri iyo migezi yose uko ari ibiri byibwe oya hibye icyuma kimwe hibwe icyo ku mugezi wo hirya ari nacyo banyeganyeje bari kureba ukuntu kimeze gifite nk'agaciro k'amafaranga angahe tukibariye amagaciro zikari karenga 100,000 tucyubakisha kuko twakibatse nari ndimo ni korotire. Ku ruhande rw'abakekwaga ko bagize uruhare mu kwiba bino byuma bo barabihakana ngo kubera yuko batazi irengero ryabyo. Njye nicaye hano ngo bari muri anyete ngo y'abantu batwaye ibyuma ngo ku bantu bakoreraga hari kuri robine ngo nibo baba babijyanye kandi njye isaha nahagereye nge mfite akazi k'ubuzamu nkakora n'ubutandu we kuri iyo modoka ya boss twa badahamagaye ngo tujye mu kazi twahageze isaha y'isaa 8 n'igice tuvuye mu kazi imodoka ndayiraranye gumamo nivuyemo mu kanya gashize mu masaa moya ngeze hariya hirya nibwo bahise bambwira ati nawe urimo mu bakorera hariya ku mugezi ubwo niko guhita banyicaza hano kandi ngiye muri ibyo byose ngiye nta n'ibyo nzi baravuga ngo ngejo bari banakubitiye ku gisozi wibye ngiye ntago nigeze niba ntago nibye kabisa. Isenywa ry'uriya mugezi bumva babigizemo uruhare rwo byagenda bite bahanwa tu bahanwa nk'icyo baba bangije ubona cyo ko cyaba bakaba kibahana n'iki
Nese gusenya umugezi gusenya ivomera abantu bose bavomaho nabwo ni ikintu gikomeye cyane nta nubwo byakagombyerega ntago byakagombye je babyutse bambwira ngo umugezi wasenywa babyuka bambaza ngo umuntu twabonanye mu gitondo ngiye gushaka inzu yo kwimukiramo ariko ntago ibyo byikira sinje nicara ku kiraro nako ku mugezi ngendarenga ntanu mbizi Kuyo dwe byagiye kuba bakoze neza ariko ngiye byo gusenya nago mbize uko nanubwo nari nageze Umwe mu baturage wataye muri yombi aba bakekwa avuga ko yafashe ingamba zo kurinda aya mavomero ngo kuba ariko batakwihanganira abakomeza kwangiza ibikorwa remezo by'abaturage binabafitiye akamaro abatari bake Ngewe ngomba gufata abantu bari kwangiza ibikorwa remezo ibyuma bari kubica bari kugurisha Jari jawab tu kan, ni barang agak ni. Eba, ni barang agak ni nyinci, imvune, eba ana. Utai mutu kata kaje turu gukora umugezi. Ari kabandi baraza bakeba ibyuma bajyana bari kwangiza ibikorwa remezo. Mu busanzwe ukora iki wowe? Mu busanzwe ngewe. Ba mu buzima busanzwe hano haraho nakoraga haruguru. Biba ngombwa yuko tutagomba kuba dukorana ngomba kumucikaho kuko hari ibintu tugeze twumvikanaho neza. Nje mitamitra ko hano bundi nahigiraga ara hepfo ariko baradufungiye n'ugufonda bushye ubu ngubu ubu wafashe umwanzuro wo guhiga bagize uruhare muri uku kwiba bagize uruhare bose kwiba umugezi hariye ngomba kubafata kandi nta nundi ngomba gushaka hariye gukenera n'umwareye ngomba kuba kongwe koko harakurura umugezi nkuko rero umutekano uburabyemeje abasaza se ngaba barari se bose barari Ngiye kwashyira uburinzi. Uburinzi bukaze cyane ahubwo ku buryo nta n'umwe uzongera kugira ati. Kwangiza ibikorwa remezo ndeba ntago nacecaka ariko. Ntago kwega ariko. Nka kujyana ariko. Kabisa. Byadanje. Nakubwira ingumi nyinshi cyane ebana. Byadanje. None nkubeshye se. Ntago nakubeshye ngomba gukora akazi kose nk'uko bikwiye nkuriyo uzanye umukuye he mukuye do hiryo ku gisozi uzingendo ngiye uze sansi na nkweye yeba wakoresheje moto se cyangwa iye sansi wowe uyinywa se e sansi mvuga ntumve nshobora kuvuga sansi ukajya ngo ni ikinyabiziga nyine Nese umuntu nagarya kugira ngo abone imbaraga. Wabaje kurya kugira ngo bahige. Ii. Ubu nk'abasigaye utari wageza hano ni nk'abangahe. Oya. Ndakeka bose. Bose ariko ndi kubabonamo gakeya hasigaye kimwe cyaje kigeze kongwe. Ariko nakira kiza. Eh kido. Mu minota mike hano uraje umubone. Yahageze. Harya bakwita nde? Ngewe amazina yange nyakure banyita Uwineza Didier. Aya taraya nyakure se naya. Yes Swenge. Sienge hano ku muhanda banyita shehe the most de kire sakweti bureka yamwe n'amagu uko bisobanuye iki oya wewe we kumbaza byinshi ngaje kwihigira icyo gisambo kigize kongo ndakizana ariko urakiza mama inka rero ngewe ubu se ko dukora se kuki tutibaza ndeba yesu ngufashe ngufashe wangeze ibikorwa remezo ndi kureba nuko kujyana ariko ubu ntuzagera kuryama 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 se ubungubu igihe twaryamiye uyu uryamye usarura ingonera ubwo se uburinzi niba ataguha ako kazi uzakora utishyurwa ngewe se oya bazakama abasaza nabo barabizi nta mutima mubi sawe urakoze cyane nawe hategeka Augustin umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kabuye watabaye bwangu akimara kumenya kino kibazo avuga ko ibyuma byibwe bifite agaciro k'amafaranga 500,000 akanasobanura ko hagiye gufatwa ingamba zo gushyiraho uburinzi kugira ngo batakomeza konona aya mavomero mu by'ukuri iki gikorwa kigayitse cyakozwe n'abantu kugeza kuri uyu munota tutaramenya neza abagikoze abari bo nubwo twafashe benshi ariko ikigiye gukorwa cyambere tugiye kubashyikiriza inzego zishinzwe gukora amaperereza zidufashe kutujonjorera kubona aba bantu baba bagize uruhare mu kwangiza ibi byuma byari byivomera
hanyuma twebwe abaturage ibi bikorwa byakozwe ni igikorwa rusange abaturage bari biyemeje kukirinda nubwo wenda baba mu majoro abaturage baba badahari hari inzego z'umutekano ariko inzego z'umutekano nazo ntizibera hose cyarimo hari abazica muri humye bakangiza ibikorwa nk'ibyo ngibyo ariko imbaraga zo zirahari ubushake bwo burahari icyo tugiye gukora gikomeye no kugumiza kurinda ibyagezweho muri ubu buryo abangaba bafashwe tugiye kubashyikiriza inzego zishinzwe gukora iperereza zize kutumenyera abantu bangije uriya mugezi aha kandi ubuyobozi bwashimye aba baturage bagize uruhare mu itabwa muri yombi ryabo bakarani bakekwaho kwiba ibi byuma ngo dore ko n'ubusanzwe hari izindi ngeso mbi bari basanzwe babakeka kuri ubu bikaba biteganyijwe ko aba basaga 11 batawe muri yombi barashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha ribo station ya Jabana kugira ngo bakurikiranwe ibi byaha bakekwa BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.